ndetse mba nibaza nk'abana banyu muri fitire nabo bazajya baba bari kubafatira kamera hani nabwo umwana banza tuzamwita dobe Premier Pro kumwita Premier Pro twe turaba cameraman ni icyo kibazo cy'uburwayi yamaze iminsi mu bitaro ubwo yuba ngombwa ko urumva najyaga mu kazi nkaza n'ubundi mitira mute ni yeye nyine tubana tanga icyo kintu kiri special umugabo n'umugore bakorerana nyine utakorerwa n'undi muntu ubwo nyine ugerageza kugafinyora niba umwakiriye kubyo bimubera special akabona ko gushaka bimuryohe urugo aryohewe no kuba aha ari yarabize byo ama yari gutitira mwijwe eh sharita pana kwiyemera ari gutitira naho gatyaye we yari yagiye mu kazi Ikanongere kugwikaze wowe ukurikiye TBT Rwanda nkuko bisanzwe umunsi ku munsi ni Claire Mbazende uyu munsi ndi ngenyene mu kiganiro ntago Juli ahari kubwa impamvu uri buze kumenya mukanya noneho n'ikindi kintu gihari ntago ndi buze kuba ndi kuri kamera uyu munsi dufite abatumirwa beza noneho abantu mwajyaga mwibaza harahiye none Anyway, tubanza kubiseguraho ko twa tumaze iminsi tudakora ibiganiro, hari ikibazo cyabayeho ariko twagarutse neza cyane. Wajya gibaza ngo Talibani ni muntu ki? Talibani ni wahe? Talibani akora iki? Ku bantu muzi rero, Talibani ni kameramani wacu. Uyu munsi twagiriwe ubuntu bwo kumwakira dusoza umwaka ndetse turya na Noheri niwe muntu ugiye kuduhesha umutariba niba wibuka ikiganiro twakoresheje mutabazi no kuvuga ngo Noheri yacu nigenda nabi n'ubunani ngo nyine famiye Chite na nana murabiryozwa anyway ikaze mu kiganiro muraho neza Umunsi rero ntago nubwa mbere ngiye kuyobora ikiganiro kirimo oya nubwa kabiri tugiye dukoresheje nka couple bwa mbere twakoresheje Migambi John n'umugore we Rosine Migambi turabasuza cyane uyu munsi noneho twakiriye abantu bakaze cyane none wumve ko ni bamwe mu banyamuryango ba TBT kaze Charité udadufasha kutwakirira umuntu muri kumwe murakoze ego nitwa Charité ego banyita Talibani ariko mbyitwa n'undi n'abantu bari kutire so uyu n'umugore wanjye yitwa Nadia aka nana nana wowe se na aka ufite Chite ariko aka ubwo ni Charité ni Talibani hano aka Talibani aka Chite Chite subwo ryavuye kuri Charité yes Chite ni production yanjye ya video yitwaga Chite Films. Ngira ngo bajye banabibona kuri filime ya Mamba Tani bo badukorera production Chite Films production mujya mubibonaho ntiwibaze ngo nabandi nabangaba ubaye ufite ibiraka byo gukora filime bakakweditingira neza Chite production barahari anyway. Yes. Ego rero arabivuze neza ngo ni umugore wanjye. Uko bigaragara noneho hari twigeze gutumira Arisudi Arisudi aravuga ngo urusimana kuri umugabo urumva yikanze nyine kumubona ari umugabo kandi akiri muto ya Chite wenda ariko ari we mperaho Taliba koko ni umugore wawe byemewe n'amategeko cyane kwakunda abantu bagira gutya baki akamujyana kwa je ninjoro hatabona ababyeyi batabizi umwana yabeshye ngongo ngiye ngo kureba kanaka mukahita mwibanira Nadia ni umugore wanjye byemewe n'amategeko mwakoze ubukwe ego ubu ngubu n'amafoto arahari byose wow anyway nana ikaze kuri TBT Rwanda murakoze cyane nyine sinzi kuntu nabisobanura urumva umeze gute birashimishije cyane kuko TBT Rwanda nyine twabaye nka famiye
ndabakunda nyine kuba nicaye ahangaha ni by'agaciro cyane rose reka ngiye nkwibariza akabazo k'amatsiko iyo ubona uri mutoya umugabo wawe ni mutoya mwa mwumva gutyo muri kugenda nyine mu muhanda uzi ngufite umugabo azi ko gufite nk'umugore mwese mukiri batoya uba wumva umeze gute nubwisanzu nyine uba wisanzuye ugenda wumva wisanzuye wa musoma wa muyambira akantu wumva no wabareba nakinyine nyine bimutwaye na magambo s'abantu bajya baba bavugaho ko mwashatse mukiri batoya cyane byatangiriye tumaze gukora mariage ego umuntu wese wadupostingaga in comment nyine bamuhaga sikabo bana bakiri batoya gute bashatse eh niho tubibwiye usanga nyine ntabyemere sakari bato eh zugubu kimaze se imyaka leta buri ntago yagushingira uri mutoya imyaka yo turayifite nyine yo mu rukiko uya njewe mba postinga ntago umuntu ndi umuvuga izina hari umuntu wavuze umana we ngo usaba abana ngo ko bashakanye ari batoya ngo urugo bazarushobora ngo use ntibazahita bashwana nyine na ibyo byakunzwe kuvugwa n'abantu benshi ariko iminsi igenda bagenda babimenyera nyine batumenyera hari abantu batekereza ko gushaka cyangwa kubaka urugo ntago urugo rwubakwa n'imyaka tuza bashaka bafite 45 cyane rukanga yego ntago bashaka kubera ko wenda umuntu yari kiri umwana y'urukundo bavuga ku buryo bwa finance ataraguza amafaranga kuba yatuma urugo Bill Gates yarakoze divorce yego urugero rwiza rw'umuntu ufite amafaranga kandi wakoze divorce ntago urugo rwubakwa n'amafaranga cyangwa rwubakwa n'imyaka cyangwa se no kuba umuntu ari mukuru hari umumotari wigeze kunjyana noneho arangije ndi kumwe na Chite noneho Chite baravuze ngo ntwaye neza umugore ese koko ni umugabo mbibutsa ko Chite nanana bafite YouTube channel uragenda hasi hano hasi muri mu comments zacu iya mbere twayipininze urabonaho ikiganiro kibabaje ariko n'ubumwe n'uburyo bumwe bwo kubasupportinga utibagirwa gukanda subscribe kugira ngo mujye mubana mu bindi biganiro ndimo ndababwira nti njya mbona mukora n'ama prank n'ama game ninde wazanye iriya ari game nabonye musigana ibintu by'amafu ninde wayizanye akunda kunanga sha Ey, ninje wabizanye ndakamubwira nyine gusa nyine byabanje kumugora ajamera nk'umuntu wifunga ngo umuntu uri bumbone kuri kamera ngo nisiga ibintu by'ifungo hoya ngo hoya reka sinyanya kuri kamera abanza nyine kubyanga ariko agira arabyemera noneho tukibikora iyo game bukiye arambwira ngo twongere dukine indi game ngo nyine yari yatwitse anyway unyibukije hari nange hari mamba tejo wundi nabonye nubwo bayikinyanya ntahari but Julie I mean veniranda bamusiga ibintu niba ari ibi oya ibira bintu kwingutiya mwashyizeho eh ngamaraso ni ati cyakoze urundi rwego mubishyizeho hahandi ari gutaka inda ya inda ivuye mu ira yari niba atari umukamezi wundi uri inyuma hano ndani waza y'icyo gitekerezo ni Chite nubwo ibintu byo gusigana turabimenyereye so tura tu video tudukora kenshi iyo tugiye nko kushaka igitekerezo nanani uzana igitekerezo n'ama prank prank nge prank ya mbere ni nge wayikoze kandi rwose iriya prank yakoze ntago nyine yarabizi nawe naramubwira no kugisha ukuri yaje ndi kwa ku editing yarakaye umujinya wamwishe nyine twageze mbere twabanjiye gukora prank ya mbere noneho mbura amajwi ko ninjye wafashe amajwi dupfa icyo kintu ngo nabuze amajwi noneho arambwira ngo hariho kamera hariho kamera arambwira ngo nyine ngo amajwi ngo nituyasubiremo bwa mbere cyari n'ikiganiro rero cyari ikiganiro bwa mbere noneho nge ninjira mu cyumba nje ngiye kwitegura ngo nze twongere dukore prank nje nsanga yicaye ari ku editing ndabese haguruka tujye gukora ngo nge gukora siki nese ko byapfuye ngo nese amajwi nyine ni navuga mbere twaje tutunganye nese ko byapfuye ureba he kandi mvuye muri salle twumvikanye kuje kwitegura mu konya kwa ngo nyine naho ngo yari prank gusa nyine kubyakira ko ari prank byarangoye nyine kwa ko twaje tutunganye urambwiza ukuri ko yabikoze utabiza uvugisha ukuri kuri kwimana hariho kamera nese kamera ntabwo wayibonaga nese ubu nimba urugo rumenyeremo kamera nimba afashe kamera gatereka hariya
kandi twaye turi no muri shuti twa twetse ubundi mu kazi twa turi gukora ikiganiro none uyu abura majwi ayabuze turanumva byanyabyo turumvikana turavugana rero wowe genda witegure uze twongere dukore agiye ubwo ndicara mita makura idea kuvuga ngo ariko ko twatangiye cano iriya ni ne video ya mbere twakoze by the way nuko twaje kwishyiraho nyuma ntereka kamera urumva hano yari iteretse none ko ngerageza uburyo mpinduramo ku buryo iturebe yinjiye none mita mutonganya nyine arambaza se unweye ibiki ubaye iki ko numva usa nabwiye ngaho ibintu unweye ngo nimba sutabe mutonganya data nyuma yawo murangije muyishyira ariko nyuma yawo waje kubyakira okay nyine nyine okay ayise ayitangi nyine usubu akimara kumwe ngo ni planka uzabicunge nye nago bimbinshimisha nyine nago bicimisha ndamvuga ngo abantu bagiho bayirebe bayira n'ese kuki watumye aya uploading nuko nyine byara nagaragaje wowe wagaragaje wowe emotions zawe zanyazo we yaragarakaye biranagaragara eh nararakaye byo nyine urumva twese tuvugana yuko we yarambwiye ati nange ubwo ibyo nzakora ntuzavuga ngo akatura burara utuntu twinshi twagiye dukura hari utwo yambwiye agataka ariko nugasohora hari ntaka twigeze gukorera mu mugi hano ka free zone naramubwiye ngo nagenda guza umujama amafaranga nzi ko atari bubikore ari witansebye aragenda fata kamera aragenda yego ko baratonganye bamubwira n'ese wasohokanye mu sister n'amafaranga uzanye mari none yaragiye aramubwira ngo n'amafaranga mfite ngo basi ngo gurisha ku gafone kawe ngumemo bibiri ngo unegere umukobwa ataye baratonganye baratonganye n'ese uko uri gukunda kuvuga ngo ufata kamera nawe uzi gukamera eh nzi gukamera nabyo nize oh my god urugo rw'abakamezi nibyo wize uvugisha eh nibyo nize misemba nibaza nk'abana banyu muri fitire nabo bazajya baba bari kubafatira kamera hano ntabwo umwana banza tuzamwita dobe premier pro kumwita premier pro twe turaba cameraman hari na filime turi gutegura muri iyi minsi dushobora gukora na n'umwanditsi mwiza mwiza cyane akaba n'umu videographer mwiza byose nyine turabikora ariko noneho kuri filime byo bibaza rurundi rwego iyo tugiye urumva niba ari we wanditse story tukicara tukaye inka editing turi kumwe niba byoroshye ni ibintu byikora ni ibintu nyine burebe ukabona kuno muri story hari ikintu kiburamo kongeramo ikindi kintu kuko tuba turi kumwe wow mujye kuri YouTube channel yabo ntago twavuze ukuntu yitwa yitwa Chite nanana amazina yacu yitwa Chite nanana the angels ni family ni nk'izina rya family karika the angels ego abakunzi bacu nyine family n'umukunzi wacu arimo ubwo niba ushaka kujoininga family yacu please kandi yori nkiri munsi iyo ngiyo kabisa wituhinduka kuri Chite nanana bose basanze nayo iri ntabwo bishoboka Anyway, reka twigire mu tubazo tw'amatsiko. Nana, bwa urabona ko mwabanye mukira abana, ukigera mu rugo nyine hari ukuntu umuntu abantu bajya batubwira, urumva nge ntago ndashaka. Umuntu aba afite amatsiko urugo ruba rumeze gutya, urabyuka umugabo ukamukorera ibi n'ibi, ikintu kisubiza ibigabo bajya bavuga mbere. Wowe ni nk'iki wari ufite amatsiko mbere na mbere uvuga ati ningera mu rugo iki kintu rwose ngifitiye amatsiko. Ikintu nari mfite amatsiko bwa mbere nshaka nari mfite amatsiko yo kubona ukuntu sharita zitwara yabaye umugabo umupira wumvaga ufite amatsiko y'ukuntu azitwara ari umugabo mu rugo nari mfite amatsiko y'ukuntu azitwara ari umugabo mu rugo kuko urumva twe twarakundanaga kumenyeranye ni girlfriend na boyfriend ako nyine ni umugabo nanjye ndi umugore ariko ikintu navuga si ubu nzambara ibitenge cyakoze nanjye icyo kintu njya nkibaza nambara igitenge nkubiteho n'aka kantu ko mu mutwe iribaya navuga si ubu nzambara ibitenge noneho nza kumubwira twana banye nza kumubwira ngo siko tugiye noneho mama yari yaragiye arangurira ibitenge mama nyine yaragiye angurira ibitenge none ndavuga ngo tugiye gusohokana nambaye ibitenge arambwira ati hoya ubwo nyine urasigara inyuma Chite wabikubwiye nawe yari gukubitamo costume nini nari ndi kwibaza kwambara ibitenge
nibaza buse noneho turajya tugenda uraba witwa mama ariko ubu arabifite ubu twamaze no guteganya ko kwamaze ego na mbere yuko twibaruka ubu ngubu noneho twamaze kubyumva ko ashaka kwambara ibitenge ibo narabyakiriye abwo umutsi nashatse kumubwira azi yagashyizemo ariko nabo banze atari yakira ku bintu bijyanye n'igitenge batega agatenge akarenzaho na kandi n'ubwo barenzaho kandi ka kabiri nyuma agatega kandi nyine kameze neza wari wahura n'umucecuru wambaye igitenge yarengejeho na kakandi yambaye twa dukwete tw'utudumane kwa plastike n'akandi mu mutwe wemba yatwitse aba yatwitse cyane umubyeyi wese yakabikoze ese uri kumva na uri kumva twa dukwete mutunshakire anyway ibyo nibyo wari ufitiye amatsiko noneho Charité wowe ni nk'igiki wari ufitiye amatsiko ku byuko uri umugabo mu rugo utanga amategeko wowe ni nk'igiki uvuga ati ngiyewe nari mfite amatsiko nimba nananana iki kintu numvaga ngifitiye amatsiko ngiyewe rero ntago amatsiko menshi nari nyafite wenda kuvuga ngo nitubana ahubwo nari mfite amatsiko y'ibiri imbere nari mfite amatsiko yo kumva umwana nyitapa nicyo nta ibindi byose numvaga nyine nari bi yes ariko ikintu nari mfite amatsiko cya mbere ni ukubona nana atwite noneho n'umunsi nzaba mfite umwana mu rugo no kuba noneho ndi umugabo mu rugo hari igihe mu rugo dufite ifoto hari igihe nyireba nyine nkashiduka nisekeje ntazi ngo byagenze bite ego ni ifoto yo muri mariage okay hari igihe nyireba nkahita mvuga ko ntabwo nzi ko ujya uyitegereza anyway ubwo icyo nicyo wari ufitiye amatsiko noneho ndibaza nana cya kintu cyari kiguteye ubwoba ujya gushaka uvuga ati se ibi bintu nzabishobora ni nk'icyo kintu cya mbere wumva gufitiye ubwoba nugera mu rugo ikintu nari mfitiye ubwoba ningera mu rugo nibazaga kurarana n'umugabo rimwe kabiri ubwo n'imyaka yawe yose y'ubuzima bwawe bwose keretse adahari cyangwa udahari ako ubwo nyine ibaze nyine nawe icyo kintu nyine wumvaga ko bitabaho no avuga ati mana yanjye paka nshaje ako nyine na nawe turarana ako narabimenyereye narabimenyereye nyine niba ari akantu Taliban yatubwiye niba ari akabanga ngiye kumena akantu k'ubwoba ugira ngo ugira ubwoba bya hatari gira ubwoba ariko ntabwo ajya abyemera ariko nanjye ngira ubwoba ariko sinjya abyemera ego oye si ubu koko ndabigira ni byo nabiye nta kindi kintu ari burenzeho arazavuga ko atajya abyemera noneho reka ibyo tunabyihore nta n'umuntu urega utagira ubwoba ariko warakabye niba muntu ushobora kubona ipusi nari ngiye akambwira rero ugarutse rero ubanze wenda yirukana uyigeze kure ibintu by'ipusi ziri numvise atubwira ko ari abantu b'ikibungo bajya bihindura amapusi ngo abarimo landlord narambwira abarimo amadayimoni ni ukuri ujya ubyumva dore turakuze noneho Charité wowe ni nk'iki wari ufitiye ubwoba bwa mbere uba wumva ugiye kubana n'umuntu kuko nge ntinya umuntu urwaye naribazaga subu umunsi yarwaye ni nacyo kiryo cyaga kineye bwo kuko ibindi byose ndi ni adapta vuba nyine kuba kujya muri modu y'ikintu mbyumva vuba ariko ikintu ntamenyereye kirangora nyine uvuga ngo nibazaga umusaza arwara narwara nzamukeringa gute munsi none hazaba babaye nzabigenze kuko ntabwo menyereye umuntu babaye wenda bivuga ngo nshobora gufasha umuntu babaye ntabwo yigeze ababara turi kumwe cyangwa ngo mbe navuga ngo yagize agahinda kenshi ku buryo namenye ukuntu ndi bukamuvura kandi ninjye muntu ubwo njyenyine nakamubaye hafi rero nibazaga ni gute noneho nzamufasha se ni gute nzatuma niba yababaye arekera kubabara niba yarwaye mufashe nyine mu buryo bw'ibitekerezo nicyo kintu numvaga kineye ubwoba ko ntago nyine numvaga ntazabishobora ko tubabwira ko warize umunsi ndwaye ejo bundi yarabize byo yari gutitira mu ijwi Charité apana kwiyemera ari gutitira nawe atyaye we yari yagiye mu kazi yagiye ahantu mu kazi gufotora mu bukwe noneho nza kurwara nyine adahari mpita njya kwa muganga ngeze kwa muganga bahita bahamagara ambulance adahari we yaje ahubwo we yaje ndi muri ambulance banyambitse amaserumu
ibaze nyine nawe kubona icyo kintu. Uzi ko asize umuntu ari muzima. I know. Hey, yararize. Umva ibyo bintu byose muri kumva mumbabare mugiye kuri YouTube channel Chite nanana murasangaho nibindi birenze ibyo ngibyo n'abantu baganira neza ni couple na ba jeune marié niba ariko navuga bakiri batoya bari cool bamo basupporting mu buryo bumwe cyangwa ubundi ukanda fo ukanda subscribe ugakanda kuri yanzogera ku ruhande kugira ngo buri kiganiro cyose basohoye uhita ukibona mwe mumaze igihe mutari gupostinga ibiganiro byagenze gute ni icyo kibazo cy'uburwayi yamaze iminsi mu bitaro ubwo biba ngombwa ko urumva najyaga mu kazi nkaza n'ubundi mitira mute ni yeye nyine tubana ubwo turacyari babiri yaratarakira neza muri iminsi nibwo yasaga nakize kandi urumva guhita ufata umuntu umushyira kuri kamera oya none dutatuvuga hari icyo kurwara cyo already ubukiriho nicyo kiganiro duheru yes nicyo kiri hano ubwo bivuze ngo iki ni ikiganiro cya kabiri dukoze kuva avuye kwa muganga ikindi ndi talibani wabo niba gutenguye umuntu ujye ubahereza support akaduhereza ibitekerezo nubwo ibitekerezo mwumva birusha ariko bimwe nagiye gusanga ari byo hari bya Stromae naje gusanga ari byo harimo akantu k'isano urumva ko imwe arahusha ubundi nk'umuntu nyine uvugiramo inyuma hari igihe babaza ngo ndashati ni umusazi talibani wanyu hari abatekereza ko ari umusore gabusheshe kangu ee hari umuntu wumva ijwi hari abantu bajya batseza ku ijwi rinduta burere n'abantu bari hari inyuma bari bazikora igisuri cya tari wese anyway bari n'uyu mugende rero mu basupportinge kuri Chite nanana niko YouTube channel yabo yitwa no mu bundi buryo bwose ubwo ari bwo bwose mushaka kubafashamo nibaduha nimeho yabo nta kibazo nayo turaye bashyirira hasi hari umuntu ushaka juste no kubagira inama kuko urabana mwashakanye mukiri batoya ibyo byose muraza kubisanga kuri TBT Rwanda mwebwe mwandike hasi mushaka noneho part 2 yabo nabwo mutubwire cyangwa mushaka ko TBT Rwanda iprankinga Chite nanana cyangwa Chite nanana baduplankinga ibyo byose mu byandike hasi ubundi hahire rimwe twese tuberaho gufashanya tugana ku musozo nana ni ikihe kintu Charité kuva mwatangira kubana yagukoreye ukweho ya prank watubwiye wababaye cyane yagukoreye kikakubabaza ariko ntukimubwire akaba agiye kucyumvira hangaha bwa mbere Wenda ntabwo uri bupfukame ndakabije urabona ukuntu reka nkufashe rata hari ukuntu bajya bavuga ngo abagore hari ukuntu barakara ariko ntibirirwe babibwira abagabo babo akabibika ariko hari nka cya kintu cyakubabaje ntubimubwire ariko ugahora ukibuka ati kano kantu karambabaje mama we sunakahera yageza wibuke kurese yiyumanganya ngaho nta kintu yakoze shari uzunguza umutwe ngo numve kangatekerezeho neza kavuga ati shaka akantu karankomye ujya kubishaka ngo yereka mbishake nta kuntu kabura ari no kuba yatahatinze okay ni igihe uvuza ko kano gutahatinze yigeze gutahatinze byo cyane mana we atanakubwiye utanambiye telefone itariho asanga wababaye ahubwo se kubabara ngiyeyo mbabaye ndarira wajye sanze waris ego gusa nyine nago nyine naramubwiye ngo nta kibazo gusa nyine byarambabaje ukuntu gusa niba ubona uzajya utahatinze wajya umubwira ni kuvuga iki ni telefone yari igira gukiga kwesha n'umuntu ikazima ni n'ubwa mbere nari ntacyo ntinze ubundi mva ahangaha hakiri kare icyo gihe twe twagize ikiganiro kiri butume dutinda koko ni umunsi mwe mwatumye umunsi warisuda wese ko byageze nijoro n'imvura yaranaguha mubera pe uwo munsi na telefone yaranzimanye mubaze
Claire nari ndi no kumubwira ndasanga ubwo nawe nabwiye kagirango umuriro wari wanabuze ndi mu nzira warabuze yakinguye naho reka mubwira ngiye urwego nyabishiraho ari giye natwe umuriro watuburanaga ubwo ari ngiye uri mu nzu ngenyine mu rugo bansangaga ku muhanda naje nataye urugo giye no twa ahantu twimukiye nshasha ntabwo ndi mushyashya nabantu nsi sinasoka hanze ewe naje nicara mu nemero uko ngo none wagiye numuriro ugura telefone yazimye utari bwatsitoroshi oya we ahubwo naramuhamagaraga telefone nago yari iriyo nasanze umwana nyine nasanze yicaye gutyo noneho arukuna akarido nako kari kare neza ndeba mu nzu nkomanze ari ganga ahita zara yankinguri ahita ngwaho nyine namare anyway ako nakamubabaje sharite we noneho kakantu yagukoreka kagushimisha bien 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 ariko arukuna bagamo mujya mubika amaranga mutima yanyu n'umubwira ati I know n'umwe yatisha ahanga hashiri wanshimishije nakayekana abyumvira ahanga ibi nagiye kumvira so kari nigeze dushakana bwa mbere nyine ubwo yarayaje hashize iminsi mike nyenge mu kazi nyine mitanjya mu kazi ntashye bwa mbere ntago nigeze mbimubwira naratashye nibagiye kubwira umumotari urumva twari twimukiye mu yindi karitsi ariko rero mugo muri Nyamirambo kuko n'ubundi nabaga muri Nyamirambo mubwira aho twabaga mbere mu biryogo watashye hatariho noneho nyine ntaha numva ndakotoye naragiye umumotari ampambare nubwo se nakubwiye aha ngo ntago wambwiye mu biryogo ku isoko ndumi wenyine arambwira ati noneho rero mbwira aho watahaga kuko ibyo rwose ibyo wambwiye bwa mbere wibeshye mbwira hashya ahandi aho tujya wibagirwa aho wasize umugore none urumva kwa kundi ujya kuri moto tumubwira ati ngeze aha naha ndashiditse amparitse neza imbere y'umuryango wo mu rugo ko n'ubundi dutuye ku muhanda ndamubwira ok reka dutahe tugeze mu rugo nta nyine ikintu cyanshimishije nubwa nari maze iminsi myinshi natambwiranye atampakeya ngo ninjire nyine numvise bintunguye numva ndishimye nyine n'ukuntu wari utashye iwanyaho urumva ntabwo nari nakajya muri mudu nyirizina y'umugabo y'umuntu uri mariye ariko nageze mu rugo nyine mpita numva ni ibintu biri abahungu cyangwa abasore batarashaka abasa nta kintu kibaho ku bantu b'abagabo nta kintu kibaho cya mbere kishimisha umugabo cyangwa umuntu ubaye mariye vuba nko gutaha ukagira umuntu uguha keya ukwakira ubona ko aguha welcome mu rugo ubona nyine ko aguha ikaze akwitayeho ibyo bintu ubundi tubizi mu mafilme nyine bya bintu ariko urabyibonera visa bijye biba vice versa niba umugabo utashye bakakwakira neza nawe mugabo jya ujya ufata umugore wawe neza hari abagabo babakunda keya bo batazitanga icyo kintu kiri special umugabo n'umugore bakorerana nyine utakorerwa n'undi muntu ubwo nyine ugerageza kugafinyora niba umwakiriye ku buryo bimubera special akabona ko gushaka bimuryohe urugo aryohewe no kuba ari mariye ni ukuvuga ngo ni ikintu n'uyu munsi kinshimisha impamvu nkivuze ni uko aribwo bwa mbere cyatangiye ariko n'uyu munsi biranshimisha iyo ntashye umuntu akakubwira ati ibi ugasanga ibiryo biteguye ugasanga umuntu akubwira ati urakaza neza ku meza akurindiriye ngo musangire noneho ubona ko yari agukumbuye ni ikintu nyine gishimisha ku rwego ntabasha kubivuga tukumva mwatuma nshaka kandi nyiri umwana natarageza imyaka yo gushaka anyway yes ndacyakwibutsa ko bafite YouTube channel Chite nanana kandaho subscribe ube ubafashije bakanda subscribe rim udukomeza ukumva nakomeje kubivuga ngo uze ukandura ni rimwe hakahita haba hari umutuku iyo ukanzeho hatasa nk'umukara mu muryango wacu wa the angels kandi dusupporting ntabwo dukeneye gusa subscribe dukeneye n'inama zabo cyane dukeneye ko batugira inama urabona turacyari bato hari umuntu wambwiye yarambwiye ati mwebwe mukeneye experience naho kubaka urugo nta muntu rwubakirwa nk'urundi ni experience y'ubuzima rero tuyihabwa n'abantu nyine babimazemo iminsi ushobora kuba umaze iminsi mu rushako
wenda ukatubwira uti hari inama ejo n'umuntu ahese kutugira atubwira ati ntago umenya ngo bwira bimeze bite nge narabyiboneye kuko namusanze kwa muganga namusize ari muzima arambwira ati ntago umenya ngo ejo biba bimeze bite iyo ufite urugo iyo nama yangiriye nyine yo yahise iba ijya mu bikorwa ako kanya yayingiriye hashizeho iminsi mita mbyibonera ntajyaga mbitekereza uwo muntu ndamushimira nubwo ntamuvuze ariko yangiriye inama y'ingenzi yo kuba witeguye ko ikintu cyose gishobora kuba ushobora kucyakira vuba kandi utazi ngo ejo bizaba bimeze bite ubwo urumva nk'iyo ni inama y'ingira kamaro nabandi mutugira inama mutwegere mutubere umuryango muze muri the angels ntago twasoza ntabajije aka kabazo Nadia nana ntago ujye ufuhira Chite urabona ako turakorana kandi turabakobwa se ari giye twigeze kubiteramo blague ari giye twa turi gukina filme tubiteramo blague tugese ubu nana ajya bifata gute twarabimubajije ukuntu yagiye ukamusiga mu rugo uje hano wenda Juri ni umu mama ariko nta wamenya abyumva ramamba tu uba wumva nyine umeze gute ntago sometimes ujye wumfitemo kajaruzi kuvaza ati se uzise njewe kano kazi citakora niko nange nkora nuko nyine muri iminsi nabaye ngaparitse no kubera nyine twite nyine naravuze ati ibintu ushaka kunera stress ugasanga biteje ikindi kibazo nyine ahandi ndavuga kambe nuja ahubwo bibanze bikemuke mbone guhaguruka rero nago najya kumuvuga ngo nawe ashatse yakaba yakugirira jarusi kuko niko kazi ukora eh niko kazi nkora urumva hajemo ibyo bintu rugo rwasenyuka kandi nakazi rero haraba mama bumva yuko nyine nginyuma ya kamera ari ibintu bihaba oya nabyo kuko arabisobanukiye ndabizi rero kuvuga ngo ni arabisobanukiwe kuba yakone ibyo akora set zose buriya zijya kumera kimwe uretse wenda kushobora kujya kuri set ugasanga noneho yo irakazi na oya nabye bindi biba hagati ari abantu babiri babivuganye kandi bibera ho ngaho muragenda nyine mukajya handi hano buriya akenshi set za filme ari abantu bana ngo umuntu ngo yashutinye mu gitanda ngo buriya ngo ibintu ngo byishye biri uba wabonye biba ari biriye none ikindi cyiza habaye n'abantu benshi nono kivuza nange najyaga mbyibazaho nkareba no muri filme ngabwa ati shaburi abari abantu ni biraya akubwa nange naje kureba nkasanga abantu baba banabashungereye yego buriya abantu goba babiza haba hari abantu guhera kuri uyu mwanya kuzenguruka bakweretse ibihagije kugira ngo nta kintu bakora aganiriye byinshi twavuze byinshi ngewe first of all nishimiye kuba tumira ndabakunda cyane ni couple nziza nkunda bakundana abamashyari sitaki uhari abantu mugiye kuza muri comment mukandika ngo he ngo muzamureba ngo mukabatega iminsi ariko ntacyo ntacyo tuzaba tureba nyine ubundi umuntu akubwira ngo uzawe wowe ikibi nuko hari abashuti bavuze nanye nari buvuga amazina bigeze kuvuga ngo mbahaye amezi makeye nagahararo nyine baracyahararanye amezi mbene nkungu iyo iki kintu cyumvise yavuze amezi abiri yarayanatagira turakumenyesha ko yarenza ayo mezi abiri okay iyo iki kintu nyine cyumvise ahubwo biguha courage yo kuvuga ati nkomeze ikindi ntago nta nubwo kuvuga ngo ngiye nishimira cyane abantu nkabo iriya côté négatif itari iriya ruhande rw'abantu babiri utariho hari ibintu tutajya dukora hari ibintu nyine tutajya twe twumva uri obligé yo kubikora nkubu niba umuntu akubwiye ati nzaba ndeba tuzaba tureba sha akasa naguteza iminsi kugutega iminsi ntago ari ikibazo nta nubwo ari ikintu kibi utegwa iminsi iri nyine ikibi wowe nuko wayitega itegwa iminsi uza proving ibintu bizima Yes. Wow, iyo ni message nziza tunasorejeho tubashimira Chite nana kuba mwitabiriye ubutumire bwacu bari barakomeje batubeshya Chitaka tari barakatubwira icyakoze icyo cyo muragisohoje turabashimira cyane Chite famiye Chite nana mwakoze cyane kuri thank you turabashimira mwese abantu bakanze kuri subscribe niba utarayikandaho jyaho none ahadore turasoje n'ikiganiro uhitujyaho ukande sub ubundi nibibana ngombwa ushobora kutwandikira kuri nimero yacu ku nama nziza ku bintu bitandukanye ndakeka mwaza kwishyiramo cyangwa nusha kwivuga noneho turanayandika hasi yego nimero yacu ni 078 78 74 59 9 niyo rwose ibiriho igihe cyose iyo niyo yacu
Iyo ni nimero rero ya Chite na Nana, ushaka Chite uzamubona kuri nimero, ushaka Nana ariko se ubwo uzaba ushaka umwe kuri umwe ra ugomba kubashaka bombi, ushaka famille na bintu byo kwiharira umwe ku ruhande undi ku ruhande, ushaka famille the angels niyo nimero iri ubasangeho, ubundi kandi subscribe banyarwanda, banyarwanda kazi ni TBT Rwanda, uri kumwe na Claire Hombazende, ciao ciao, bye.